isi ya none. Menya byimbitse ibigezweho mu Rwanda, mu karere no ku isi yose. Isi ya none ni kuri Radio Rwanda. Ngiye nkunda kurikira ikiganiro isi ya none kuri Radio Rwanda. Kiranyura nacyo kigera kinyumvisha ibintu byinshi cyane ntari nsobanukiwe. Isi ya none nkunda kuyumva cyane. Menya byinshi ntarinzi. Numvise amateka ntarinzi. Ngenda mbimenya kuburyo nanjye nazabyigisha abana nzabyara n'urubyiruko mbega. Ndasaze ko muvuga ariko mungana rwose. Isi ya none nyigisha byinshi. Isi ya none ni kuri Radio Rwanda, hafi yawe. Reka mbasuhuze kandi nkomeze mbifurize ibihe byiza kuri mwese. Nizere ko mukomeje kugubwa neza na gahunda zitandukanye za Radio Rwanda. Ndi Ferdinand Uwimana. Twinjiye muri amasaha mukunda cyane, amasaha yo gusesengura ingingo ziba zigezweho mu isi, zikomeje kuvugwa no kwandikwa mu bitangazamakuru byo mu isi. Hashize imyaka irenga 2 hari ubwumvikane buke hagati y'u Rwanda na Uganda kubera ibibazo bitandukanye birimo abanyarwanda bahohoterwa muri Uganda. Ingero ni nyinshi z'abanyarwanda bagiye batanga ubuhamya bw'ibikorwa by'icarubozo bakorewe. Hari kandi ikibazo cy'imitwe yitwaje intwaro ikorera muri Uganda igamije kugirira nabi u Rwanda. Ni ibibazo bitandukanye byagiye bigarukaho cyane ndetse kubishakira umuti bikagorana, ariko birasa naho biri mu nzira zo gukemuka. Kuri uyu wa gatatu ibihugu byo byashyize umukono ku masezerano y'ubwumvikane, amasezerano hagamije gukemura ibibazo by'ubwumvikane buke hagati y'ibihugu byombi, u Rwanda na Uganda. N'amasezerano yashyiriweho umukono i Rwanda muri Angola mu nama yari yitabiriwe na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Joao Lourenço wa Angola nawe watumije inama, ari nawe muhuza muri iki kibazo kiri hagati y'u Rwanda na Uganda. Muri nama kandi hari Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hari kandi na Denis Sassou Nguesso wa Repubulika ya Kongo. N'amasezerano impuguke mu bya politiki mpuzamahanga na diplomasi ndetse n'ubukungu bemeza ko hari amasezerano yatanga umusaruro ufatika mu gihe impande zombi zaba ziyashyize mu bikorwa uko zumvikanye ibikubiye muri aya masezerano. Ni byinshi impande zombi, u Rwanda na Uganda, bumvikanye ko bagiye gushyira mu bikorwa kugira ngo bakemure icyo kibazo. Nibyo turinjiramo turebe ibyari byo, turebe intambwe itewe hagati y'ibihugu byombi nyuma y'ibibazo by'ubwumvikane buke bwagaragaye. Twinjire mu muzi w'ikibazo, turebe intandaro yacyo kugeza hasinywe aya masezerano, tunarebe n'uburyo bwo kuyashyira mu bikorwa kugira ngo ibyo bibazo birangire. Turi kumwe na Sheikh Abdul Karim Harerimana, uyu ni inararibonye muri politiki, ibibazo byo mu karere yarabikurikiranye cyane. Ikibazo hagati y'u Rwanda na Uganda ibi yarabikurikiranye cyane. Sheikh, kaze mu kiganiro isi ya none. Murakoze cyane abadukurikirana namwe muri aho. Nk'umuntu wakurikiranye iki kibazo hagati y'u Rwanda na Uganda, ubu bageze ku rwego rwo gushyira umukono ku masezerano akubiyemo ingingo bagomba kubahiriza, ingingo zigamije gukemura ibyo bibazo byose byavuzwe hagati y'u Rwanda na Uganda. Nk'umuntu wakurikiranye iki kibazo, usobanura gute iyi ntambwe y'aya masezerano? Urakoze cyane. Wenda na mbere y'uko umuntu avuga kuri iyi ntambwe, nyine ni intambwe twifuza ko yaba ariyo ya nyuma, kubera yuko hari izindi ntambwe zari zarageragejwe mbere. Iki kibazo si ikibazo cyangwa ejo bundi cyari kimaze igihe. Abanyarwanda bahohoterwa hakurya, ndetse n'ibitekerezo by'uko bamwe mu bategetsi bo muri Uganda bigeze kugira igitekerezo cy'uko bakuraho ubutegetsi bw'u Rwanda. Urumva rero ko atari ikintu cyari cyoroshye. Maze igihe rero kuba intambwe ya mbere nuko byagiye bivugwa, ariko intambwe ya kabiri nuko na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yabyibwiriye Perezida wa Uganda, akamubwira yuko hari ibibazo binibi birimo gukorerwa mu gihugu cyawe kandi bikagwa nabi abanyarwanda. Iyi ntambwe rero tugezeho ni intambwe ikomeye cyane, yuko noneho hinjiyemo n'ibindi bihugu. Ikishimishije nuko ari ibihugu bya Afurika
ni Angola iri ku isonga, ariko hakazamo na Congo, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo na Repubulika ya Congo, bakaba nabo bari muri ibyo biganiro. Aya masezerano rero yagezweho uyu munsi ni intambwe ikomeye cyane, tunifuza ko ari nawe ya nyuma rwose, ku buryo ibibazo bitabaye ubwa mbere cyangwa ubwa kabiri hagati y'u Rwanda na Uganda rwose bigomba kurangirira ahangaha, maze umubano nk'abaturanyi, umubano nk'abavandimwe ugasugira ugasagamba. Turabyinjiramo mu buryo bwimbitse, turebe uburyo bwo gushyira mu bikorwa y'amasezerano ndetse n'imiterere y'ikibazo muri rusange. Turi kumwe kandi na Alex Nkurunziza, n'impuguke mu birebana n'ubukungu, ariko ibibazo byo mu karere yagiye bikurikirana cyane binyuze no mu miryango ya societe civile mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Alex, ikaze mu kiganiro cya none. Urakoze Ferdinand. Ikibazo hagati y'u Rwanda na Uganda ntabwo ari ubwa mbere ugiye kukivugaho, ariko duhere kuri aya masezerano nk'umuntu usobanukiwe iby'ubukungu cyane, usobanura gute iyi ntambwe? Urakoze cyane Ferdinand. Ni intambwe ikomeye mu gihe itasubira inyuma, mu gihe impande zombi zakubahiriza ibyo bashyizeho umukono, birongera gutsura imibanire mu buryo bw'ubukungu, buhahirane kuri ibi bihugu ko ari bibiri, ndetse bikagira n'ingaruka nziza kuri kano karere ka East Africa ndetse na Grand Lac gute, nuko nk'ibicuruzwa byinshi byinjiraga mu burasirazuba bwa Congo, Kivu y'amajyepfo n'iy'amajyaruguru. U Rwanda n'umuhora, ni inzira y'ubucuruzi inyuramo bimwe mu bicuruzwa mu by'ukuri byacuruzwaga muri kano karere, bina benefitinga Congo, no kuvuga Congo nayo ifitemo inyungu. Rero ayo masezerano ntabwo ari inyungu gusa kuri bihugu bya Uganda n'u Rwanda cyangwa ku baturage babyo, ahubwo nicyo bita ngo ni economic breath cyangwa se souffle economique, nabivuga mu Kinyarwanda ko n'ubwinyagamburiro mu bijyanye no guhumeka kw'abaturage mu nzira z'ubukungu by'aka karere kose, akarere ka East Africa ndetse n'ibihugu by'ibiyaga bigari muri rusange. Ikaze mu kiganiro cy'umwe kandi na Tom Ndahiro, n'umusesenguzi nawe yakurikiranye cyane iki kibazo hagati y'u Rwanda na Uganda. Tom, ikaze mu kiganiro cya none. Murakoze Ferdinand. Nk'umuntu wakurikiranye cyane imiterere y'ikibazo hagati y'impande zombi, banza tubwire aya masezerano yashyizweho umukono kuri wa gatatu, ubona ari iyihe ntambwe iri ku ruhe rwego mu gukemura ibibazo hagati y'impande zombi? Icyambere intambwe yatewe ni nziza, icya kabiri nuko unabajije ni amasezerano ku rwego rwo hejuru. Iyo abakuru b'ibihugu batanu bahuriye hamwe kugira ngo bagire ikintu baganira, hari icyo bageraho. Ariko kandi icyo navuga nuko burya kugira ngo ikibazo nk'iki kibonerwe igisubizo, ahanini bikenera ubushake bwa politiki, cyane cyane aho isoko y'ikibazo ibiri. Ubushake bwa politiki cyangwa political will ni ikintu gifasha mu mikemurire y'amakimbirane, by'umwihariko iyo hari cyane cyane mu mibanire y'ibihugu. Uko tubizi rero, iki kibazo ntabwo ari ikibazo kimaze igihe gito. Iyo bigeze aho bishaka inshuti za kure kugira ngo zize zibunge, nuko icyambere muri abo bantu bafite amakimbirane hari inyungu zibafite mu kugira amahoro no kubana neza. Kubana neza rero ari twe turabikeneye, n'Ubugande burabikeneye, ariko hari ahantu ikibazo kiri. Yewe ntabwo ndibukande noroshya. Hari ikibazo cyagiye kiva i Bugande igihe kinini cyane. Ubu ngubu ibimenyetso bitangira mu myaka 21 ishize, nubwo bigaragaye nko mu myaka 2 ishize. Iyo ubanye n'umuturanyi akakwifuriza amahoro make, iyo ubanye n'umuturanyi akakwifuriza kudashobora kugira amajyambere arambye kugira ngo umuyoboro w'amashanyarazi, iyo akwifurije kutanyuza ahantu inzira ya garamoshi ushobora koroshya
ubucuruzi nk'uriya umuhora wa ruguru kugeza ubwo tunyuze umuhora wo hagati uva Dar es Salaam uzagera n'ahangaha biciye Isaka. Iyo abaturage noneho bigeze ahantu ufasha abantu barwanya iyo leta imitwe itandukanye ari FDLR ari RNC, ibyo byose ntabwo ari ibanga. Iyo rero bigeze ahantu n'abaturanyi babibona ko hari umwe ubangamiwe ndetse akavuga ati nyamuneka nimudufashe turebe uburyo dushobora gukemura ikibazo, nizere ko urebye n'ukuntu ari amasezerano y'ubwumvikane memorandum of understanding yanditse, hari abatwunga hari ikintu bumvise. Umbajije uti urumva bizakorwa cyangwa ntibizakorwa, uravuga uti reka turebe. Ubundi igihe cyose uravuga uti reka turebe ko bizakora, buri wese arifuza ko bikora, reka turebe ko bikora, nibikora bizaba ari ku nyungu zacu twese kuko impagarara nta nyungu igihe cyose. Turibuza kubisesengura turebe uburyo byashyirwa mu bikorwa ku buryo buri ruhande rwabyubahiriza ndetse ibyo bibazo byose bigakemuka. Wenda tunyuze gato mu byo ibihugu byombi byumvikanye, nuko ingingo ya mbere ari ukubaha ubusugire bwa buri wese n'ubw'igihugu cy'igituranyi, hakaba kandi guhagarika ibikorwa bigamije guhungabanya urundi ruhande n'ibihugu by'ibituranyi ndetse n'ibyo gutera inkunga, guha imyitozo no kwinjiza abarwanyi mu mitwe igamije guhungabanya umutekano. Hari kurinda no kubaha uburenganzira n'ubwisanzure bw'abaturage b'urundi ruhande batuye cyangwa se banyura ku butaka bw'icyo gihugu mu buryo bwemewe n'amategeko. Hari ugusubukura bwangu ibikorwa byambukiranya imipaka hagati y'ibihugu byombi biri mu rujya n'uruza rw'abantu n'ibintu hagamijwe iterambere n'imibereho myiza yabyo. Hari kandi guteza imbere ibirebana bijyanye n'imitekerereze n'uburinganisha ku ishema rya Afurika no kwihaza kw'akarere, imikoranire iboneye mu ngeri zirimo politiki, umutekano, ingabo, ubucuruzi, umuco, ishoramari ndetse n'ibindi bitandukanye. Hariho kandi gushyiraho komisiyo ihuriweho n'impande zombi, birumvikana ni Uganda n'u Rwanda. Iyo komisiyo ikaba igamije gushyira mu bikorwa ibikubiye muri aya masezerano y'imikoranire. Komisiyo ikuriwe n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga ku mpande zombi. Hari kandi kumenyesha buri gihe abagize uruhare mu gufasha mu biganiro byaganishije kuri aya masezerano ibijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ryayo. Ariko ikindi ni uko mu gusinya ibirana n'aya masezerano buri ruhande ngo ruzi neza ko ruzayibazwa mu gihe habayeho kutabyubahiriza. Izo ni ingingo zikubiye muri aya masezerano. Sheikh Abdul Karim Harerimana, ukurikije izi ngingo zose zumvikanyweho, yaba Perezida Kagame yaba Perezida Museveni bose bashyize umukono kuri izi ngingo ziri mu masezerano, izi ngingo ubwazo uzirebye zirahagije mu gukemura ibibazo biri hagati y'u Rwanda na Uganda, nubwo tuza kubyinjiramo mu kanya gato? Icyambere iyo uzitegereje urabona zirimo gusubiza ahubwo ibibazo u Rwanda rwabazaga. Zose ziravuga ibyo u Rwanda rwaregaga Uganda, kutubahiriza ubusugire bw'igihugu cy'igituranyi, gutoza abanzi b'igihugu mu rwego rwa gisirikare ndetse no kubashyigikira mu rwego rw'amafaranga, kugohotera abaturage b'ikindi gihugu mu gihe banyuze mu gihugu cyawe cyangwa baje kugikoramo. Urabona ko ibyo ngibyo neza nibyo birego u Rwanda rurega Uganda, nibiramuka byubahirijwe ibyo ngibyo, ibindi bikurikiraho nk'ibyo byo gufungura umupaka, hakabaho urujya n'uruza nk'uko byari bimeze kera, ndumva icyo gihe byaba byoroshye rwose, kuko icyatumye nubwo umupaka utafunzwe nyagufungwa kwa kundi bizwi ko imipaka ifungwa, ahubwo hajemo n'ibikorwa birimo gukorwa by'iterambere kuri uriya mupaka ku ruhande rwacu, ku ruhande rw'u Rwanda. Kandi n'imipaka iriya za Kagitumba n'ahandi yakoreshwaga. Urumva rero ko icyo gihe n'uyu nguyu ngira ngo n'imirimo mike yari isigaye yahita yihutishwa maze nawo ugafungurwa. Ariko cyane ibyo ngibyo bimaze gushyirwa mu bikorwa, birashoboka. Njye ndumva bishoboka kubera yuko n'ubundi nk'uko Tom yari amaze kubivuga mu kanya n'ubushake bwa politiki gusa ubundi babubura.
kandi ntawe ubihakana ko ibyo bintu biba, kuko no ku rundi ruhande Uganda iyo yavugaga ikibazo kimwe gusa ku Rwanda, ivuga ko abo banyarwanda bafatwa kubera ko baba baje gukora ubutasi mu gihugu cyabo, ariko ni amagana n'amagana y'abantu, kandi nimba ari intasi ubundi iyo zifashwe nyine zijyanwa mu rukiko zikaregwa, nta n'umwe twari twumva ko yafashwe mu rukiko akaregwa agatsindwa n'urubanza, ahubwo baragenda bagafatwa mu buryo bw'amagendo, mu buryo rwa rwihishwa, bakajya gufungirwa ahantu hatazwi, bakazasunikwa birukanwa bazanwa mu Rwanda gusa, ndetse ukumva rimwe na rimwe biteye n'ubwoba kubera yuko baba baratotejwe, bamwe bikabaviramo no gupfa cyangwa bakagira n'ubumuga buzamara igihe kirekire cyangwa butazanakira. Uganda rimwe yigeze hari ikibazo kigeze kuba ku mupaka cy'umuntu umwe ngira ngo warashwe, bajya kugarura uwo murambo rwose bazana n'abambasaderi bose babakuye i Kampala bageza ku mupaka, kuki batabikora no ku bandi bakaba barabikoze kuri uwo nguwo wenyine. Muri make rero icyo nshaka kuvuga ni uko izo ngingo nizisubizwa u Rwanda ruraba rushubijwe rwose. Uganda ntishobora kuba yashyira mu bikorwa ibyo ngibyo kiriya kibazo kimwe cyonyine cyo kuba imipaka yose y'abanyabagendwa nk'uko n'ubundi byari bisanzwe, ndumva icyo ngicyo kitaba aricyo cyakomerera u Rwanda, byaba byoroshye cyane. no kuvuga ko rero abanyarwanda bajya muri Uganda gutata, ntibazafata umwe rwose bamwerekane ko yagiye gukora ubutasi mu gihugu cyabo. Ibyo ngibyo nabyo niba byerekana u Rwanda ruzabyemera cyangwa se runabihakane, kubera yuko intasi sinzi ukuntu umuntu anazimenya cyane ntabwo biba byoroshye. Mbere ko tugera kwa Alex Nkurunziza, reka twongere twakire Tom Ndahiro. Tom, Sheikh Abdul Karim aravuga ko urebye izi ngingo n'ubundi zisubiza ibibazo u Rwanda rwaregaga Uganda. Wowe nk'umusesenguzi ukurikije ibizikubiyemo muri rusange, usanga hari icyizere zitanga mu gusubiza ibyo bibazo, wenda nubwo tuza kureba uburyo bwo kuzishyira mu bikorwa kugira ngo amasezerano n'ubwumvikane nk'aya agira agaciro. Ikibazo cya mbere ni uko inkomoko y'ikibazo igomba gushyira mu gaciro. Inkomoko y'ikibazo ni umuturanyi wacu Uganda. U Rwanda rwagiye rugaragaza aho ibibazo biri, rugatanga n'ibimenyetso. Niba tuvuze u Rwanda ruvuga ngo hari abantu ba FDLR bakorerayo, ibimenyetso birahari, n'abahuza barabibonye barahari, kuko abantu ni ikintu kigaragara. Iyo ikintu rero kigaragara ntabwo ushobora kugihisha, urumva. Icya kabiri, niba tuvuze ngo RNC ikorerayo, recruitment zayo zirahari. Ubu ngubu amakuru ahari nuko n'abari abantu baherutse kugwa mu mirwano muri Kongo n'abantu bavuye muri Uganda bitwa impunzi, ariko none bakitwa impunzi ari training camp cyangwa ari inkambi z'imyitozo z'abantu bo muri RNC. Niba ibyo ni ibimenyetso bigaragara, niba umuntu akubwiye ati urambangamira kuri ibi ngibi, nta muntu urumva hari ikintu udashobora guhisha. Ahantu hatangiye kuza umuriro, niyo muriro utarakumwotsa uragaragara, urumva. Shaka yari amaze kubivuga, iyo uvuze ngo abantu urafata intasi ni icyaha kiregerwa mu nkiko. Kugeza ubu nta muntu uraregwa mu nkiko ngo hamwe n'icyo cyaha cy'ubutasi, nta n'uwo barakirega kugira ngo urubanza ruzaburanwe rugere hagati. Ahubwo baragenda bagatangira kuvuga ngo uyu muntu ngo twamufatanye imbunda, bikazajya bihinduka. Kugeza ubu abantu bagaruka bazanwe n'ahangaha, usanga ni abaturage. Umuntu wafatiye igisoro bakamufunga amezi 6, ari umuntu wicururizaga amasambusa. Urafata umuntu w'amasambusa ukamunyaga, umuntu nk'uwo ukamuzamwaka amafaranga 100,000. Hari umuntu hari abanyarwanda ubu ngubu bambuye miliyoni 140 bari bagiye kubita ko barabacuruzi baho. Ni ukuvuga ngo ikibazo twifuza ko umuturanyi wacu mu majyaruguru
cyangwa Uganda yumva ko hari ikibazo gikomeye, ariko wumve ko ari amasezerano n'ubwumvikane hari ikintu yazanyemo, arazanamo kontekste y'ubumwe bwa Afurika n'ubw'akarere. Nk'iyo urebye amasezerano ajyanye n'isoko rusange cyangwa ibijyanye na za gasutamo, bivuga urujya n'uruza rw'ibintu n'abantu. Ntabwo ushobora kuvuga urujya n'uruza rw'ibintu n'abantu ngo wirengagize abantu utekereza ibintu. Ubu ngubu Uganda iravuga ngo ubucuruzi ntibugenda, oya, hanyuma se abajyayo bagahohoterwa urabavugaho iki? Numva rero ko ikintu, kubera ko hazaba hari na komisiyo izaba zibireba, ibyo bibazo byose ntabwo byazanywe no gufunga n'umupaka. Umupaka gufungwa, icya mbere n'imipaka ntunafunzwe, ni agace kamwe ka Gatuna. Ari Cyanika harafunguye, ari Kagitumba harafunguye. Uretse ko u Rwanda kuko rufite inshingano y'umutekano w'abantu barwo, baba bari mu gihugu baba bari hanze yarwo, rugomba kubabwira ngo nyamuneka uzajya yambuka ajye hakurya hariya azajya agenda ari menge, cyangwa ibyo mu Cyongereza bavuga ngo goze at your risk. Ariko umuntu, igihugu gifite inshingano yo kurengera abaturage babo, bagomba kubagira inama ngo ntuzajye hariya kuko ushobora kuhagirira ibyago n'amakuba, ibiza kubaho ntuzatubaze, ntuzadutabaze. Ariko ntabwo twabyirengagiza ibyo. Rero iyo bigeze ahantu n'abaturanyi bakabyumva, iyo urebye uriya masezerano y'ubwumvikane ukuntu yakozwe, nari nabivuze mbere na yabyumvise, nuko bumvise ikibazo u Rwanda rufite. Ntabwo ushobora kubana n'umuntu cyangwa ukagendana n'umuntu mu nzira uzi ko ashobora kugutera icyuma mu irugu. Ibyo rero ni ikintu kigomba kumvikana, kandi ndumva cyarumvikanye mu bahuza, kuko hari ikipe zagenze hose zibaza inzego zitandukanye, zibaza n'abantu batandukanye kugira ngo ariya masezerano akorwe. Hari raporo yakozwe noneho ishyira mu gaciro ibigomba kurebwa, uretse ko muri diplomasi igihe cyose bavuga impande ebyiri zigomba kuzuzanya ibi n'ibi, yego birumvikana igihe cyose haba hari abantu babiri, ariko ngo n'ababurana babiri hari umwe uba wigiza nkana. Turi buze wenda no kunyura muri aya masezerano, ingingo ziri muri aya masezerano tuzirebe no mu buryo bwimbitse, kuko harimo ibintu byinshi bitandukanye. Wenda mbere ko tunabigeraho twumva n'icyo umukuru w'igihugu Paul Kagame yavuze hariya i Rwanda muri Angola. Ari si inkuru nziza nk'impuguke, usobanura gute ingaruka cyane cyane mu rwego rw'ubukungu biturutse kuri iki kibazo kiri hagati y'u Rwanda na Uganda, nubwo kiri gushakirwa umuti binyuze muri aya masezerano? Urakoze. Ingaruka zo buri gihe iyo habaye amakimbirane nk'aya ngaya atuma abaturage batisanzura, cyane cyane mu bucuruzi bwambukiranya imipaka. Iyo hatabaye koroherana, abaturage bakagenda ari bafite imirimo i Bugande, ibyo byose rero iyo abaturage batabigizemo ukwishyira bakizana, buri gihe bitangira mu by'ukuri ari umuryango ku giti cyawo cyangwa se umuntu uba affected economically. Ariko iyo bikorewe abantu benshi, groupe y'abantu, ndetse na ya fiya bizamura mu banyarwanda batisanzuraga i Bugande kubera umutekano wabo, ibyo nabyo bigeneratinga climate yo kutaba flexible mu gukora business. Kuvuga ngo byanga byakunda mu by'ukuri batunzwe n'ako kazi gukorera i Bugande, business zabo zikorera i Bugande, kuvuga ngo ari abo bambuwe uburenganzira bwo gukorerayo, ari abafunzwe, ari abanyazwe igishoro cyabo, umutahe wabyo. Ibyo byose iyo bigize ingaruka ku bantu, abanyarwanda byanga byakunda, kuko biba bitunze benshi mu banyarwanda, ari abakorera hanze y'igihugu ndetse nabo byari bifite icyo bimariye imbere mu gihugu, byanga byakunda ubukungu bw'abantu burahungabana. Iyo rero ubukungu bw'abantu bw'imiryango buhungabanye, bigira ingaruka cyane cyane ku bukungu bw'igihugu, kuko bwa bukungu bw'abantu iyo buhurijwe hamwe
nibo buvamo imisoro ifasha igihugu kuzamuka, nibyo bivamo serivisi kubyara imirimo, yaba ari ku bantu, yaba ari ku rubyiruko, yaba ari ku bantu bakuru. Ni ukuvuga ngo ibyo byose iyo bidakorwa neza byanga byakunda ubukungu bw'abantu iyo bwashegeshwe n'ubukungu bw'igihugu buba bwashegeshwe. Hakiyongeraho ikindi cyo kutisanzura, ni ukuvuga ngo igihugu gishobora mu by'ukuri kudafunga umupaka, ariko kubera yuko abaturage bacyo aho bagiye guhahira cyangwa se gucururiza batahasanga umutekano uhagije, guya risiki abantu mu by'ubukungu bankuraja icyo gihe ntabwo bihari. Ni ukuvuga ngo guya risiki muri ekonomi mu by'ukuri ni ikintu cyiza. Ni ukuvuga ngo umuntu udafashe risiki mu bijyanye n'ubukungu, kubaho, gushora, iyo guya risiki ntabwo yari igihari, kuko aho utizeye umutekano wawe biragoye kugira ngo uhashire igishoro cyawe. Reka twumve perezida wa repubulika Paul Kagame ibyo yatangarije i Rwanda muri Angola ubwo hasinywaga aya masezerano. I want to start by thanking President Lorenzo, President of the Republic of Angola, and the President of DRC, President Felix Tshisekedi. Ndagira ngo ntangire nshimira ba Perezida Lorenzo wa Repubulika ya Angola na Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Perezida Felix Tshisekedi, ku kazi bakoze n'inama nziza bagize muri uru rugendo rwo kuduhuza, Perezida Museveni wa Uganda, nanjye ubwanjye, kugira ngo dukemure ibibazo byagaragaye hagati y'ibihugu byacu byombi. To resolve any problems that have been existing between our two countries. We had the opportunity to broadly. Twabonye uburyo bwo kuganira ku ngingo nyinshi uko tuzumva muri iki kibazo, nk'uko bigaragara mu itangazo rusange ry'uyu munsi ryerekana neza inzira igomba gukurikizwa mu gihe dukomeje gushaka uko twakemura ibi bibazo. Communicate the memorandum of understanding we have reached today, which stipulates the path to follow as we continue to try to resolve these problems. So mine first of all was to Nge nashakaga kubanza gushimira mbikuye ku mutima abayobozi ba Angola na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubera ubuvandimwe batugaragarije n'umuhate berekanye badufasha gushaka umuti w'ibi bibazo byavutse hagati y'u Rwanda na Uganda. Ku ruhande rwacu mu Rwanda icyo twiyemeje ni ugushyira mu bikorwa ibyemeranyijweho bizadufasha kurenga inzitizi twahuye nazo. Rwanda's commitment to implementing or following the guidelines that will help us overcome a number of difficulties. I think we are not. Ndatekereza ko tutazubaha gusa ibikubiye muri iri tangazo, ahubwo tuzabigirira n'abavandimwe bacu b'abayobozi baduhuje bakadufasha kumvikana. Ndatekereza ko bitagoye gukemura ibibazo twahuye nabyo. Byashoboka wenda ko hari uwatinda kumva neza ingingo iyi n'iyi cyangwa kumva neza ibyo ndavuga, ariko ndumva tumaze gutera intambwe ndende ituganisha ku kubikemura. Ndumva nta kibazo nk'u Rwanda dufite cyo gukorana na Perezida Lorenzo, Perezida Tshisekedi, ariko by'umwihariko na Perezida Museveni wa Uganda mu gukemura ibyo twemeranyije gukemura. Closing the border can be seen in many ways. But let me start by saying
trade, you don't put goods there and they move by themselves without people. Goods and gufunga people. umupaka bishobora gufatwa mu buryo bwinshi, ariko reka mvuge ko mu bucuruzi nta gushyira ibintu hariya ngo byijyane nta bantu bahari. Abantu bagendana n'ibintu. Iyo umupaka ufunguye haba urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu. Iyo havutse ikibazo kibuza abantu kuva ku ruhande rumwe bajya ku rundi, ubwo bivuze ko ufunze umupaka atari ku bantu gusa ahubwo no ku bintu. Icyo ni ikibazo twagize, ariko ndumva itangazo rusange rivuga kuri ibyo bibazo byose mu buryo bwumvikana, kandi sinkeka ko twahitamo bimwe dushyira mu bikorwa n'ibindi tureka. Niba hari ibibazo byatewe n'uko ubucuruzi bwambukiranya imipaka butagendaga neza ndetse n'abantu ntibashobore kwambuka bava hamwe bajya ahandi, biba ari ikibazo iyo abantu bambutse bagafungirwa ku rundi ruhande. Bigira ingaruka ku rujya n'uruza rw'abantu n'ibintu no ku bucuruzi. Ibyo bibazo byose tuzabitwarira rimwe, tuzita ku bikubiye mu byo twasinyiye hamwe, bitugaragariza ibyo tugomba kwitaho. Ibyo byose n'ibikorwa bizadufasha kugera aho twifuza kugera. By doing that indiscriminately, I think we will get there where we want to be. Perezida wa Repubulika Paul Kagame ijambo yavuye i Rwanda muri Angola ubwo hari hamaze gusinywa ayo masezerano. Sheikh Abdul Karim Harerimana, Perezida Kagame aravuga ko ingingo zikubiye muri aya masezerano zigomba kugendana, gushyirwa mu bikorwa icyarimwe nta n'imwe isigaye. Ibi ngibi ubihuza gute n'imiterere y'ikibazo? Nyine yanabivuze neza cyane kuko urabona ni ingingo zigera kuri 6 cyangwa 7, hari aho zitangiriye, hari naho ikibazo cyatangiriye kuvuka, ubusugire bw'igihugu, gutoza abantu kurwanya igihugu, kubafasha mu rwego rw'imitungo n'ibindi nkabyo, kubacumbikira ndetse no kubafasha n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibi ngibi nibyo byatumye haza ikibazo cy'uko imipaka y'u Rwanda itapfa kurekurwa gutyo gusa, gutoteza abanyarwanda bajya muri Uganda cyangwa babayo. Ibi biri byatumye leta ibagira inama y'uko bahina akaguru kabo ntibihutire kujya muri Uganda kuko nta umutekano wabo nta wawizera cyane. Bituma noneho n'umupaka urebwaho. Ese koko tureka abanyarwanda bapfe kugenda gusa? Ese bariya bo tubareke bapfe kwinjira gusa iwacu? Ese ubwo bucuruzi bukomeze bugende gutyo gusa kandi hari n'imirimo turimo kuhakorera? Wakwitonda tukarangiza imirimo yacu maze izi ngingo rero ukuntu zigenda zikurikirana zirajyana mu kuri. Icyo umuntu yabwira abantu kuko hari abantu nagiye mbona za komantere hirya no hino mu mbuga nkoranya mbaga, haba ku ruhande rw'u Rwanda haba no ku ruhande rwa Uganda, nabonaga abantu bamwe bavuga ngo mudufungurire umupaka, bakumva ko rero ari cyo kintu cya mbere, nyamara biriya cyari ingaruka gusa y'ibindi byari byarabaye mbere. Ibyo ngibyo rero bigomba kubanza kwitonderwa. N'iriya komisiyo ivugwamo ikabanza kujyaho, igizwe na ba minisitiri b'abanyamahanga ndetse n'izindi nzego ziperereza n'abandi bazabarirwa n'ibyo bibazo, bareba uburyo ibintu bishyirwa mu bikorwa. Dufite icyizere cy'uko noneho umunyarwanda uri muri Uganda atazongera guhohoterwa. Dufite icyizere noneho 100% ko umunyarwanda ufungiye muri Uganda uyu munsi mu buryo butemewe n'amategeko arekuwe. Dufite icyizere cy'uko noneho umunyarwanda uvuye mu Rwanda yihitira agiye Nairobi cyangwa agiye ahandi ku isi nta cyari bube. Ibyo byose bikarebwa, hanyuma noneho na cya kintu nacyo kikitabwaho. Ndumva ruko ngo ibintu bigomba gukwiriye kuko niyo logique mukuri kugira ngo ibintu bikurikirane neza. Naho ubundi kwitira kuvuga ngo ejo noneho umupaka urafunguwe, ibi ngibi byose
bitari nta kimenyetso na kimwe bigaragaza yuko nabyo bivuye mu nzira, byaba mu kuri ari kwihuta mu buryo butari bwo. Tom Ndahiro, hari uruhande rumwe wenda rushobora kuvuga ko rutarumva neza ingingo runaka ikubiye muri aya masezerano, ariko nyamara ikigamijwe no gukemura ibibazo biri hagati y'impande zombi, mu gihe hari uruhande rwagaragaza ko hari ingingo rugitekerezaho rukeneye kumva neza. Ibijyanye no gushyirwa mu bikorwa kwa amasezerano byagenda bite? Erega ngira ngo ni byiza kubanza kumva imiterere n'uburemere bw'ikibazo. Niba hari ikibazo kijyanye n'ubusugire bw'igihugu, n'ikibazo kijyanye n'umutekano wacu, n'ikibazo kijyanye n'imigenderanire y'abantu, icyo gihe ntabwo icyo nicyo ni indwara. Ibindi biza ni umuntu yavuga ko ari ingaruka z'icyo kibazo. Ariko rero kubera ko hari ubushake, habayeho ubushake ku ruhande ku nkomoko y'ikibazo, igisubizo cyaboneka nko iyo abanyarwanda basigaye bafite imvugo kuvuga ngo birihuta nko kuzimya buji. Urumva, iyo hari ubushake bwa politike yo kuvuga ngo ba bantu bazaga barwanya leta y'u Rwanda bagahabwa amapasiporo, bagahabwa ahantu ho kwitoreza, bagahabwa iki, birarangiye, ndetse n'abazwi reka twirukane ndetse cyangwa tunabafate tunabashyikiriza u Rwanda kuko dushaka kubana nabo. Niba hari ikibazo kivuze ko kijyanye n'abantu bafunzwe, shaka yari amaze kubivuga, abantu bafunzwe barahari, ntabwo ari igitekerezo. Mu cyongereza bavuga ngo ni fiction, ntabwo ari kuvuga ngo hari abantu bafungiye mu Bugande ku bibazo bijyanye ku maherere, ntabwo ari ikibazo. Ubugande nta na hamwe barega u Rwanda ko hari umuganda ufungiye mu Rwanda ku maherere. Urumva, ni ukuvuga ngo rero ikibazo niba gikemuka, iyo tuvuga ngo ni ubushake bwa politiki, ibintu byo kujya bafata abantu bakaba bakubise mu mamodoka babajyanye kubica urubozo mu nkambi za gisirikare, bwacya ugize amahirwe nawe ari igisenzegeri bakaza bakamujugunya ku mupaka, ubu ngubu akagenda avuga ataho, ariko akavuga ati ibyo nsize inyuma ni ibintu bikomeye, abantu bariyo baboroga baniha benshi. Ibyo bintu biravugwa kandi ntibabihakana, ahubwo ikibazo ni kuki bikorwa. Ariko noneho tuvuge ngo bibayeho birakemuwe, ntibikemuka, ariko tuvuga ngo ntibizongera. Ariko n'abantu n'iyo komisiyo izaze kuvuga ngo ariko ngo ubundi abakoze ibintu kuki batabihanirwa. Erega ababikora barazwi, abakora ibyo ngibyo barazwi, uretse ko noneho wenda umutwe ubitekerereza ntabwo twavuga ngo tuwubaze, ariko ikibazo hari ahantu kiri, abantu babikora barazwi ku mazina, abantu b'iyicarubozo. Urasanga abantu basenga mu itorero, ukavuga ngo urafata abantu 40, abantu 40 bashobora kujya bagenda ari ntese bagakora inama mu rusengero ruri ku muhanda. Ibyo ni ibintu kozasoni. Ikibazo rero ni ukuvuga ngo ntabwo wakwihutira gukora ikintu cyatewe n'ikindi icyagiteye utaragikemura. Wenda ndetse nzigiye mu magambo, mbivuze mu magambo aziguye, ariko hari ikibazo buretse gatoya Ferdinand. Tunibuke ko u Rwanda n'Ubugande rufite abantu bafitanye amateka maremare y'ubuvandimwe. Burya iyo uteranije abavandimwe uba ukora ishyano. Ni nacyo umuntu w'ikabara aha ngaha utuye hakurya y'Igatuna, iyo ugiye i Bugande bahita Katuna, waza mu Rwanda bakita Gatuna. Ni abantu basanzwe bakingirana urujya n'uruza, ariko noneho hakaba hari ikibazo cy'uko urahitamo bamwe kugira ngo bagire uburenganzira, abandi bakabubura. Leta rero y'u Rwanda ifite amateka y'uko ukora ku muturage wayo ukaba ukoze ku banyarwanda bose.
ni ukuvuga ngo bivuze ko kugira ngo amasezerano azagira agaciro nk'ayo yavuzwe ni uko ibintu bizaba imuzingo n'imuzi, ikibazo ntikizabe icyo gusa n'ushyira eswime y'amazi akonje ku muntu ufite umuriro ariko indwara ntayivure. ukomeje ku kibazo Jean Pierre Benirwe yaragize ati ese byashoboka ko ibibazo ibihugu byombi bifitanye kuva kera bigiye gukemurwa guhera mu mizi binyuze muri amasezerano? Yego, kuko erega burya iyo ikibazo kigaragaye, navuze ko hari ibibazo bimaze igihe kinini, imyaka hafi 21 bitangiye kumenyekana, ariko ikibazo noneho cyageze aho kigenda gikura, kigera noneho n'umunyarwanda ugiyeyo akaba atazi ko azagaruka amahoro. Ni ukuvuga ngo ikibazo kiba kimaze kuba igikato, indwara imaze kuba igikato. Icyo gihe rero ufata ibyemezo uti nyamuneka abanyarwanda mwajyaga hakurya iyo muragende muri menge cyangwa muramenya aho mujya. uzi namigira umuntu w'inshuti uramubwira ngo nyamuneka urazajya ugenda aho weretswe cyangwa urakandagira aho utazahanwa. Hari ibitekerezo byinshi byaje nk'uyu witwa Ineza agize ati twishimiye abatumirwa mwatuzaniye mu gihe bagira we yagize ati ndi imasisi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turabakunda cyane n'ikiganiro isi ya none. Aya masezerano avuga ko atangira gushyirwa mu bikorwa akimara gushyirwaho umukono nk'uko akubiye mu ngingo zitandukanye. Alexis Nkurunziza hari umuturage urimo kutwumva ari mu bice bitandukanye by'igihugu, hari benshi bari kutwumva bari muri Uganda, hari benshi bari kutwumva bari hirya no hino ku isi. Hari abatekereza ko ubwo amasezerano yashyizweho umukono hari abashobora kubyuka bajya muri Uganda bumva yuko ibintu byarangiye, bwa buhahirane n'ubundi bukomeje nk'ibisanzwe, imipaka ntiyafunzwe, ahubwo haweho kuburira abanyarwanda kwirinda kujya muri Uganda mu gihe ibibazo bitarakemuka. Aya masezerano yasinywe, hari ushobora gutekereza ko abyuka agenda? Urakoze cyane. Mu by'ukuri hatewe intambwe, nibaza yuko ihagije ya ngombwa kandi isubiza icyizere abaturage b'aka karere, ndavuga East Africa muri rusange ndetse hagati y'abaturage b'u Rwanda na Uganda. Ariko nk'uko bagenzi banjye babivuze guhera kuri Honorable Abdul Karim ndetse na mugenzi wanjye Tom, nk'uko aya masezerano n'ubundi abiteganya, izi komisiyo zivugwa zigomba kujyaho, mu by'ukuri nizo zigomba gutanga icyizere kuri impande zombi. Ku ruhande rw'u Rwanda kumva ko noneho rushobora kuba confident cyangwa se kubwira abaturage bayo ati ubu ngubu mushobora gutangira guhahirana n'Ubugande, kuko hariho progress tubona ku ruhande rw'Ubugande, ndetse komisiyo hari ibibazo bacukumbuye bazanye ku meza, kandi mu by'ukuri n'ibiganiro twaganiriye bigera ku mutima, kuko iyo umuntu aganira ashaka gukemura ikibazo n'undi ushaka kuvuga gusa acaho, ubundi biragaragara. Mbihuze nanone nuko iyi komisiyo ari nka komisiyo mu by'ukuri, nubwo bitagaragaye mu itangazo cyangwa muri ya memorandum, ubundi ni nka komisiyo zo kubwizanya ukuri ku byabaye. Kuvuga ngo niba mu by'ukuri twongera gukora ubuvandimwe nk'uko twari tumeze, iriya komisiyo izamera nk'agacaca kubwizanya ukuri ati dore uruhare rwanjye nguru, dore urwanjye nguru, ariko ibi mu by'ukuri mu nyungu rusange z'abaturage bacu n'ibyo twemeye, reka ibi ngibi bya bindi by'umugabo yashaka gukomeza kuba umugabo, hari ibyo mu by'ukuri abandwa habona. Ngira ngo kuba iyi ni intambwe, kuba byasinywe, kuba abakuru b'ibihugu bemeye ko bafite ubushake bwo kubishyira mu bikorwa kandi bigatangira gukorwaho mu maguru mashya. Abakuru b'ibihugu barabizi neza ko abaturage babikeneye kandi babyifuza. Niba n'izi komisiyo zashyizweho,
nazo zirakora mu maguru mashya, ni ukuvuga ngo barabishyiramo umwete, izi komisiyo zirabikoraho ubutaruhuka, kuko mu by'ukuri abaturage bakeneye yuko biva mu nzira, kandi ariko n'abaturage nanone ntabwo bakeneye gusa ko bivaho mu nzira, bakeneye kugira icyizere cyabyo. ni ukuvuga umuturage akeneye nanone kuva ahangaha ari shuwa ko nagera i Bugande akora gahunda ze agataha ari amahoro. Ibyo ngibyo rero biraza gutangwa mu by'ukuri, uyu mucyo uraza gutangwa n'akazi kari buve muri izi komisiyo zombi, ubwo ibihugu bizatangariza abaturage babo ko ubu ngubu noneho inzira nyabagendwa. Ariko nanone ibyo ngibyo biraza no guturuka, ni nabyo mugenzi wanjye Tom yavuze ndetse na honorable yavuze ahangaha. Mu by'ukuri u Rwanda nirwo rwagiye rugaragaza impungenge nyinshi ziterwa n'umutekano w'abaturage babo, ndetse na biriya byo ko Ubugande bwagerageje guhungabanya bucumbikira abanzi b'igihugu ku mugaragaro. Mu by'ukuri ari u Rwanda n'abaturage b'u Rwanda, niba mu by'ukuri nabivuga muri ubwo buryo, dukeneye kubona intambwe iterwa n'Ubugande bikava mu magambo ahubwo bikajya mu bikorwa, aho mu by'ukuri u Rwanda rubashuwadi n'abaturage bakabashuwadi yuko umutekano wabo uri guaranteed, kandi ko n'igihugu cy'Ubugande mu by'ukuri bimwe mu bikorwa nk'ibyo ngibyo byaganisha mu guteza umutekano muke cyangwa se kudestabiliza u Rwanda, Ubugande buvuyemo ku mugaragaro rukabandwa habona. Bityo noneho biraza gutuma habaho kongera kugarura icyizere, abaturage kwizerana, ibihugu kwizerana, ndetse n'ubuvandimwe bugende buza buhoro buhoro, twongere tugere ku butwererane ndetse n'ubuhahirane twari dufitanye imbere. Ikindi kandi ni uko nanone kuba byasinywe, ntabwo urumva ibibazo byatwaye iyo myaka yose, muri imyaka 2 gusa bikaza kugaragara nk'aho aribwo bibaye. Ndumva no mu ijambo rya Perezida Kagame cyagiye ari mu mwiherero w'abayobozi, igihe mu by'ukuri yasaga nk'aho ari viringa cyangwa se avuga uru rugendo rw'imibanire itari myiza y'u Rwanda n'Ubugande, byagaragaye ko ari ikibazo kimaze igihe kirekire, kandi ko mu by'ukuri leta y'u Rwanda, guverinoma ayoboye, yagerageje mu buryo bwose ko yakiganira mu buryo bwa kivandimwe n'igihugu cy'Ubugande, ariko ntibyagenda bigenda uko yabyifuzaga. Biba ngombwa rero ko ikibazo wabonye ko byageze aho abahuza babizamo. Mu by'ukuri u Rwanda ntabwo rwigeze ruhisha n'umunsi wa rimwe ko rukeneye umubano wa kivandimwe n'Ubugande. Ari nayo mpamvu ari kwitabira biriya biganiro, ubushake, inshuro nyinshi ubuyobozi bwagiye na Perezida Kagame ubwo yigendeye kureba Perezida Museveni, inshuro nyinshi barabiganiriye nk'uko yabivuze, yabishize ku meza bakabiganira. Twagiye tubona impande z'Ubugande zivuga, ariko ugasanga hariho ku ruhande rw'Ubugande cyane ikintu cyo guca hejuru ikibazo, kudashaka kuganira ikibazo mu mizi kugira ngo kibashe kubona umuti. Rero nk'uko byatwaye imyaka myinshi cyangwa se igihe kirekire kugira ngo bigere aho byari bigeze, sinibaza yuko gufungura umupaka mu by'ukuri turabyifuza, turabikeneye, ariko gufungura umupaka aka kanya mu by'ukuri ibyo bibazo bitari byumvikanaho, sinibaza yuko uzaba ari umuti urambye. Sinzi ko abantu banakurikiye yuko muri ino nzira hari aho byageze Perezida Museveni akiyemerera yuko yakiriye mu rwego rwe nka perezida bamwe mu bayobozi ba RNC, kandi RNC yamaze gutangariza u Rwanda n'abanyarwanda yuko ari umwanzi kandi ko yiteguye kuza kurwana no guhungabanya umutekano w'igihugu, ndetse inafatwa mu kuri nk'ishyirahamwe cyangwa igikoresho cya ntuza cy'iterabwoba, niko tubafata twebwe, ni nako n'ibindi bihugu bibafata bimwe.
yarabakiriye aganira nabo kandi yaranabyanditse nta nubwo ari ukuvuga ngo yarabyemeye gusa ahubwo yarabyanditse yandikira perezida wa repubulika yacu amubwira yuko ngo abantu yabakiriye ariko ngo ntabwo yaraje ko bagamije ikintu kibi, ariko mukuru yarazi ko ari abantu barenze. Ariko ku bijyanye n'aya masezerano turimo kuvuga, iyi memorandamu yakozwe none, hari ahantu nasomye perezida Museveni yandika kuri Twitter avuga ko yahuye na mugenzi we w'u Rwanda, hariho n'abareba perezida bandi, bakaba baganiriye bakanumvikana ku gukemura ibibazo bya politiki n'iby'ubukungu biri hagati y'ibihugu byacu, kandi ko bagiye kubishyira mu bikorwa. Turizera yuko rero imvugo igiye kuba ingiro, ubundi rero abaturage nibitonde bumve ko iyo amasezerano asinywe uyu munsi kandi agomba gushyira mu bikorwa uyu munsi, niba bivuga ko hari ingingo imwe usimbuka maze ugafata indi, iriya komisiyo nibanza kujyaho maze ikagenda ikareba uburyo ibintu bigiye gushyira mu bikorwa, ariko buri kimwe kikavugwaho kandi kikava mu nzira. Abanyarwanda bagomba kwitonda bagategereza n'abariya bandi bo hakurya, kuko nabo baravunika mu kuri. Hari uyitwa Habiyambere Elisa agize ati ni ukuri abanyarwanda twese twishimiye amasezerano y'ubwumvikane yasinywe hagati y'u Rwanda na Uganda, ariko nk'uko tubizi no kuva mbere hari uburyo ibihugu byombi byagiye biganira, ariko ibyo baganiriyeho ntacyo byagiye bigeraho. Ese byatewe n'iki? Ese aya masezerano yo twagira icyizere kingana gute kwazabasha gukemura ibibazo biri hagati y'ibihugu byombi? Tom, iki ni ikibazo Habiyambere Elisa abaza. ngira ngo igisubizo gikubiye cy'abajije cyari cyanashuze ku ruhande rumwe, ariko urabona ibibazo bya politiki ntabwo ari ikibazo cyo uvuga ngo kiri hagati y'abantu babiri gusa, ni ikibazo kiba kireba abantu bari mu bihugu. Mu kanya Sheikh Karim yarakomoje ko tuvuge nk'urugero, perezida w'igihugu yemeye ko yabonanye n'abantu barwanya leta y'u Rwanda kandi babyivugira, ntabwo ari ibintu batwererwa. Ariko aho kwemera ko atari byo, akavuga ko ngo yabonanye nabo ku buryo butunguranye, yagoreje ijambo ngo accidentally. Perezida w'igihugu ntabonana n'umuntu ku buryo butunguranye. Ese batunguranye bahuriye mu muhanda, yamuhagaritse, yamusabye lifti, ntabwo ushobora pasiporo ntihabwa umuntu mu buryo butunguranye kuko irandikwa. Noneho umuntu avuye muri Canada araje ahawe pasiporo y'Ubugande, ayigendeyeho, abonanye na perezida, ibyo byose bikitwa ku buryo butunguranye. Hakaza undi uvuye muri Amerika bakabonana ku buryo butunguranye, hakaba undi uba muri Afurika y'Epfo nawe akaza bakabonana mu buryo butunguranye. Ubutunguranye bivuze iki? Rero ngira ngo ikibazo cye yaranabaje ati inyungu z'abaturage n'ubuhahirane nibyo burya nta kintu uhitamo inshuti ntuhitamo umuturanyi. Bivuze ko ibyo ari byo byose mu mibanire y'abaturanyi hagomba kuba hari ibyo umuntu yigomwa, ariko hari n'ibindi bindi umuntu atigomwa. Bikwiriye rero kumvikana ko atari ikintu, aya masezerano ni imirongo migari yanditswe, ariko muri burongo mugari ufite ibigomba gukorwa kandi bitari bigufi. Ikindi ni uko na bagenzi bacu uko banabivuze, ziriya komisiyo zizajyaho cyangwa zashyizweho zizagira akazi ko gusasa inzobe. Gusasa inzobe ni ugucoca ibibazo, kuko iyo urengeje ku rwiri ruramera, niko mu imvugo ya Kinyarwanda, muri filozofi cyangwa mu ntekerezo nyarwanda bivuga ko urenza ku rwiri rukamera. Iyo ushaka guhinga neza kugira ngo urwiri rutazamera, urushyira hejuru ukarwanika, amaherezo urwo rwiri rukazatuka cyangwa rukazabora rukazifumbira. Icyo kintu rero ntekereza ko ese byatewe n'iki?
inyungu zo gufata abatera u Rwanda zivahe, inyungu zo kubuza inzira u Rwanda aho runyura ruca zituruka, inyungu zo kuvuga ngo u Rwanda ntirubone amashanyarazi ahendutse avuye muri Ethiopia bituruka kuki, kubuza indege zishobora gutwara abagenzi zinyuze mu Rwanda ukaziha ibindi bihugu ari abaturanyi bituruka kuki. ni ukuvuga ngo hari utubazo tumwe wibukanye umuntu utanamuhaye n'indishyi bituruka kuki. Tom, aho wari ugeze ni nacyo kibazo yitwa Sergio niyo nkuru uri Masisi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abajije agira ati ese niki gituma Uganda ikorera abanyarwanda ibintu nk'ibyo, hari ibyumvikanywe bitakozwe n'u Rwanda? Yewe simbizi, ngira ngo nuko ntari mu nzego z'ubuyobozi wenda ngo mbenye ko ngo hari ikindi kintu cyabaye, ariko nibura sindi mu bantu bazi bike, ariko nta mwenda dufitiye kiriya gihugu watuma badukorera by'ibyo badukorera. Ibyo nabivuga mbihamye kuko nta ubundi amateka Uganda dufite akaba yaba ari amateka y'abantu basa n'abaciye ku nda cyangwa banywanye, ariko siko bigaragara mu mitekerereze y'abari hakurya hariya. na disikuru umukuru w'igihugu Paul Kagame yigeze kuvugira mu mwiherero isa nk'uko bivuga atari ko njya nibaza uko ibibazo byaje n'ukuntu n'icyabiteye nkabibura. Nanjye maze iminsi mbikora, hari akantu k'ubushakashatsi nkora kureba ngo umuzi w'icyo kibazo ni uwuhe, ese haba harabaye iki, ukagenda ugashaka ugasa noneho ukageraho ukareka usa n'utekereza ukahinduka nk'umuntu urabuze umutwe. Ibyo rero ni ikibazo gihari kandi cyatangiye kera. Nakubwiraga abantu bashaka bategura intambara mu kwezi kwa gatanu kwa 1998 kuzafasha imitwe itera u Rwanda. Umugabo witwa Salim yakorana n'abantu babaga Nairobi ngo bazashaka ngo bari bamaze kubona abantu 600 ngo bazatera u Rwanda, ngo hasigaye hari ukwitoreza he, mbese usanga barimo bakorana diplomasi yo gutera u Rwanda. Hagiye haba utuntu twinshi tugenda gushaka kuba igihugu, gushaka kuba grand frere, ibintu igihugu gushaka kutumva ko u Rwanda ari igihugu gifite ubusugire. U Rwanda rwavuga itari ku Rwanda ni u Rwanda, Ubugande ni Ubugande, hakagira abantu bibabaza. Ibyo byarabaye, urwo rubanza rwarabaye, kandi u Rwanda nta soni rukwiye guterwa no kuvuga ngo u Rwanda ni urw'abanyarwanda, u Rwanda si Ubugande, dufite inkiko zarwo zigomba kurinda n'abantu barwo rugomba guhagararaho. Icyo ni ikibazo kitagomba gusubirwaho, ikigomba no kugirwamo impaka. Hari uyu witwa Ruhamya Ajariri Raymond yagize ati mumbarize Abdulkarim, ese aya masezerano naramuka atubahirijwe ninde uzanengwa cyane muri aba bayobozi? Adusobanurire nk'uko yadusobanuriye neza intaramije bundi. babivuze ariko ari mu masezerano y'uko uzanyurana nayo akazanamo amananiza azitegure yuko azabibazwa. Ngira ngo niyo ngingo yibanziriza ya nyuma cyangwa iya kabiri turutse hasi. Ubu ni ukuvuga ko bariya abaperezida bafashije kugira ngo aya masezerano agerweho uyu munsi bazabakurikirana, kuko nabyo byasabwe yuko bazajya bahabwa raporo y'uko ibintu bikurikirana, maze nibabona ko hari umuntu wazanyemo ikintu cyo kudashaka ko amasezerano ashyira mu bikorwa, bose bazamugaya maze bamubwire ngo ntabwo wabaye umugabo nyamugabo, kubera ko umugabo nushikama ku ijambo yavuze, cyane cyane yarivugiye mu bagabo. Icyo gihe rero uzagawa ni wa wundi uzaba wananiwe gushyira mu bikorwa ibimureba. Ngira ngo twize kubisobanura yuko urebye izo ngingo zose zirimo zirasa n'ibirego neza iby'u Rwanda rwatangaga
none bikaba ari ibisubizo birimo gushakwa ko byahabwa u Rwanda maze rukagira icyizere cy'uko ibibazo rwari rufite bigiye gukemuka cyangwa ko birangiye. Ndumva rero icyo u Rwanda rusabwa ntabwo rwinjira mu busugire bwa Uganda, icyo ni icya mbere. Nta baturage ba Uganda u Rwanda rufata ngo rufunge, nta bicuruzwa bya Uganda u Rwanda rwafatiriye na bikeya, nta na rimwe byari byaba, nta munya-Uganda wigize anyura ahangaha agiye wenda muri Kongo cyangwa i Burundi ngo ahagarikwe. Urumva ko nta na kimwe u Rwanda mukuri rwananirwa gushyirwa mu bikora muri ibi ngibi, kuko icyo rusabwa n'igihe gusa ibi ngibi bizaba byubahirijwe, kuba uriya mupaka wa Gatuna wakongera ukaba nyabagendwa nk'uko byari bimeze, ndetse noneho no kubwira abanyarwanda ngo umutekano wanyu turawizeye, kuko ku ruhande rwo hakurya ibyo twumvikanye babishyize mu bikorwa, mutangire mugende amanywa nijoro nk'uko n'ubundi byari bisanzwe. Icyo rero ndumva kandi nicyo tumenyereye kuri perezida wacu, icyo yavuze agishyira mu bikorwa. Harimo ingingo ivuga ko uko utumvikana ku bijyanye no gushyira mu bikorwa y'amasezerano kuzakemurwa n'ibiganiro hagati y'impande zombi, cyangwa se binyuze mu bufasha bw'abafashije mu biganiro bishyiraho aya masezerano. Hari bamwe batekereza uburyo ibiganiro byabaye bihuza u Rwanda na Uganda bigizwemo uruhare n'umuhuza Angola afashijwe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abantu bakibaza impamvu wenda n'ibihugu byo mu karere u Rwanda ruherereyemo, Uganda iherereyemo, atari byo byafashe mbere mu gushakira umuti iki kibazo. Alex, urakoze cyane. Mu bumenyi mbifiteho ndetse no gusesengura no ku by'ukuri iki kibazo cy'u Rwanda na Uganda cyabaye nk'ikibazo cy'ingorabahizi kuri East African Community, kuko aho kugira cyane kugira ngo abantu bakigiremo uruhare byasaga nk'aho bisubije inyuma uyu muryango, ndetse biza kuba hari n'ibindi bihugu byo muri kano karere bisa nk'aho bishyamiranye urebye n'u Rwanda, ariko nk'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihe mbere y'uko Perezida Magufuli yaza ku butegetsi wasaga n'ubundi hasa nk'aho hariho gucengana hagati y'ibihugu cyane u Rwanda, Tanzania, cyane byari bitewe n'ikibazo cy'u Burundi aho batumva ibintu kimwe. Ariko hari Perezida Uhuru wigeze kunyura hano mu Rwanda ajya no kureba Perezida Museveni. Mu by'ukuri hariho ubushake bwo kugira ngo iki kibazo kiganirwe ndetse muri famiye ya East Africa, ariko mu by'ukuri East Africa ubwayo ntabwo yasaga nk'aho igifite capacity, kuko yari imaze kugira ibice binini, ibice bicitsemo, no kuvuga ngo byagiye bigaragara mbere y'uko mu by'ukuri bino bibazo bigaragara, aho yigeze kubaho the block of good willers and the block of non willers, aho mu by'ukuri wasangaga bamwe bari muri project cyangwa se mu mishinga izana ibihugu mu gutera imbere kwa East Africa, bamwe bakabyumva kumwe abandi ukundi, ariko nanone bikagenda biterwa cyane na influence igihugu cy'Uganda cyagendaga kibigiramo, kibloka zimwe muri project u Rwanda rubasha kubenefitingaho, kandi ntigitangiye ubusobanuro, ugasanga mu by'ukuri kigenda gikora iyo propaganda ndetse kibyinjiza mu bindi bihugu bya East Africa. Biza gusanga mu byo biza kugaragara ko East Africa ubwayo idafite the solidity yo kuba yakumvikanisha bino bihugu byombi. Perezida Kenyatta yarabigerageje, yaje mu Rwanda agira ni Uganda, ariko mu by'ukuri ngira ngo hari nkeka yuko ari no mu nyuma yo kumenya ngira ngo ku kibazo giteye ashobora kuba ari mu bantu ndetse batumye hiyambazwa n'abandi bantu
wenda batari muri East Africa, kuko East Africa yagaragaraga nk'aho kubera gucikamo ibice no kutavuga rumwe no kunanirwa guhandoringa bimwe mu bibazo cyane cyane bishingiye kuri politiki z'umutekano w'aka karere bitumvikanagaho kimwe. Byabaye ngombwa yuko mu by'ukuri nka DRC nk'igihugu nanone duhuriye muri CPGL ndetse na Angola duhuriye muri iriya ICGR International Great Lakes Conference. Mu by'ukuri ntabwo byarenze kure aka karere dusanzwe turimo. Mu by'ukuri hariho iriya Peace Accord Agreement cyane cyane yarebaga u Rwanda, Burundi na Congo, ndetse hazamo na biriya bihugu byose ko ari 13 bigize ICGR mu kubasha gukemura amakimbirane na conflict zo muri kano karere. Rero mu by'ukuri nubwo bitakozwe na East African, ariwo muryango dusa nkaho turimo cyane cyane, ariko nanone turi mu muryango wa ICGR, tukaba no mu muryango wa CPGL, n'aba babigizemo uruhare tukaba duhuriye muri uwo muryango. Kuba ari bari abaperezida babigezeho cyangwa se babashe kumvikanisha byo nta nicyo byari bitwaye. Igifite icyo kibitwaye ni mu gihe mu by'ukuri abaperezida bacu, ari Perezida Kagame, ari Perezida Museveni, bazwiho ubunararibonye abantu baharaniye ubwigenge bwa Afurika. Byari binababaje kubona ibihugu byacu byombi bifite amateka yo kubohora ibihugu byabo n'abaturage babo muri za leta mu by'ukuri zasaga nkaho zitita ku burenganzira bw'abaturage. Byasaga nkaho ari n'igisebo kubona na East Africa ubwabyo ntacyo yabikoraho. Rero igihe ubwanjye ku giti cyanjye nshingiye nuko itangazo rikoze, nshingiye no kuri za communication za head of state bombi, ari Perezida Kagame na Perezida Museveni, muri spirit ya Pan-Africanism. Nibaza yuko politically nkuko bagenzi banjye babivuze, ya political will niba dominant cyangwa se nijya hejuru, spirit ya Pan-Africanism, harabaho icyo bita the concession, no kuvuga political concessions, aho habeho kwemera ibyabaye, habeho bigaragajwe n'ari amakomisiyo. Iraba ari intambwe nziza kuko biraba bigiye gushimangira bimwe mu byo Afurika yari imaze iminsi iharanira ishaka no kugeraho. Mu gihe hano i Kigali hasinyirwaga ari amasezerano y'isoko rusange, mu by'ukuri ikibazo cyahise kiza mu mutwe wanjye, ni gute nzahahirana na Mozambique na Namibia mu gihe umuturanyi wanjye ntabasha guhahirana nawe. Byasaga nk'aho ari n'ihurizo rero mu nyungu z'abaturage b'u Rwanda, mu nyungu z'abaturage ba East Africa, mu nyungu z'abanyafurika bose. Nta nubwo twari dukwiriye kubibona hano iwacu, nta nubwo tubyifuriza n'igihugu kimwe cya Afurika. Aho turiho turajya ni hagari, aho turiho turajya ni inyungu z'umunyafurika, ni inyungu z'umunyarwanda, ni n'inyungu z'umukongomani, ni inyungu z'umugande, ni inyungu z'umunyafurika muri rusange. Rero ndizera neza yuko iyi ntambwe yatewe, ibihugu byombi bigiye gushiramo imbaraga, habeho kubwizanya ukuri, ariko cyane cyane spirit ya Pan-Africanism yo gutuma ibintu bijya imbere. Ibyo aba ba revolution fighters baharaniye mu myaka y'imbere bisigasirwe, kuko naho byari bigeze heza bisigasirwe, ndetse habeho na legacy no ku bindi bihugu bya Afurika, uburyo bwo tubasha kwikemuriramo ibibazo. Ikindi cyanshimishije nuko nibaza ko bigiye gukemuka hatajemo abandi bantu batari abo ku mugabane wa Afurika. Hari yitwa Ntigurirwa Nehemia yagize ati byaba ari iby'agaciro umubano w'ibihugu byombi wongeye ukaboneka neza, mu gihe witwa Eric Bogo uri Rucuru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagize ati yo mu ijuru idufashe amasezerano ashyirwe mu bikorwa. Mu ngingo zikubiye muri amasezerano harimo kumenyesha buri gihe abagize uruhare mu gufasha mu biganiro byaganishije kuri amasezerano ibijyanye n'ishyirwa mu bikorwa
byayo. Tom Ndahiro, iyi ngingo yo kumenyesha birumvikana buri ni Angola na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kubamenyesha aho ishyirwa mu bikorwa y'amasezerano rigeze ryubahirizwa, ibi ngibi bishobora gutanga icyizere cyangwa se bigatuma buri ruhande rutirara mu kuyashyira mu bikorwa? Ntekereza ko icyo kintu ni kimwe mu byo bita garanti, kuvuga ngo burya iyo abantu bagiranye amakimbirane cyangwa ibihugu bakageraho biyambaza abandi, ntabwo abo wiyambaje kugira ngo bababanishe cyangwa babunge, ntushobora guhera kubibagirwa, kuko ubu kibakeneye kureba ko icyo kibazo mwananiye kwikemurira ubwanyu, noneho bakomeza kugikurikirana. Bya bindi bivuga ngo buriya iyo wageze ahantu bwite ariko mfite ikibazo nimumfashe, iyo ushaka gukira indwara urayirata, kuko niba ari ikibazo kimaze igihe, ngira ngo wenda tunabisubiremo ukuntu twahoze tubiganira, nuko iyo ikibazo kimaze igihe, nk'ubu ngubu hari umuntu wumva ko ari ibintu byoroshye gusa, ati hari amasezerano bumvikanye, ejo akazinduka ajya kuri gare Nyabugogo ati reka njye gushaka itike iyo kujya i Gatuna, cyangwa avuga ati reka njye hari i Remera ko hari aho mfatira Jaguari ariko ngenda, ntibibaze ko hari ikibazo kirenze icyo ngicyo. Urabona ko hari amasezerano y'ubwumvikane yazanye n'ikintu gikomeye cyo kuvuga ngo ubunyafurika, panafricanism, kumva ko hari nk'abanyafurika bakwiye kugira n'ibibazo bikemurira ubwabo. Ariko noneho umenye ko nk'ubu dufite aya masezerano agiye gushyirwa mu bikorwa ya CFTA, ubu bw'isoko n'ubugenderane, bisaba ko noneho bizageraho umunyafurika akazajya agenda mu bihugu bya Afurika nk'aho ava mu karere kamwe ajya mu kandi, mbese koroherezwa kugenda. Ibyo rero ubundi bitangira twebwe nk'u Rwanda na Uganda, ntabwo uzavuga ngo ndashaka kujya ndajya muri Namibia, ndajya Zimbabwe, ari ikibazo cyo kujya mu baturanyi bakagufungira akamama. Bivuze rero ko abemeye kutwunga tubibasabye, ntabwo dushobora kubaheza n'ubundi bwa n'abavandimwe, kuko ubu ngubu hari amasezerano nk'aya CFTA akwiye ko inyuma azafata umugabane wa Afurika mu myumvire n'imibanire y'abaturage nk'igihugu kimwe. Mu gihe rero hari ibibazo bimunga imibanire y'abaturanyi, iyo wifashishije umuntu uba wemeye ko ari umuvandimwe, ugomba kubwira ikibazo gihari. Niba hari ikibazo kidakemuka, nawe akagufasha kucyumva, kuko iyo ukihereranye akaba mugani ngo umukwe w'isoni bamuhanze bona, akantu k'urutozi karagenda kamurya akagezaho karamunogonora kariye umutsahani. Ibyo rero bikwiye kumvikana ko tuzafatisha abantu abaduhuje bemeye kuduhuza, tuzanababwira ngo ibi byakuze, ibi byananiranye, tubigenze dute? Ese byananiraniye he? Ni hehe hari ipfundo? Iyo ahantu hari ipfundo ushaka imbaraga zo kuripfundura kugira ngo umugozi ugume kuba wawundi, cyangwa niba ari umwambaro unanirwe ubasha kukuvamo, wananirwe kukuvanamo. Ndabigereranya n'ibintu wenda umuntu ashobora kumva, ariko humvikane ko hari ikibazo cyabaye kandi iki kibazo kigomba kurangira. Icyo kirenzeho ntabwo twagiye gushakira umubano muri Angola ngo tuzave twabaye barenzaho. Nta mpamvu yo kurenzaho, kuko nabisubiyemo ngo urenza ku rwiri rukamera. Nta mpamvu yo kuvuga ngo ibibazo bihari ngo tubihishire, kuko iyo ushiriye ikintu amaherezo n'indwara urayihishira bikakwica. Hari uwitwa Eric wanditse ko adukurikiye ari muri Denmark, yagize ati njye mfite impungenge ko nubwo Perezida Museveni yashyira aya masezerano mu bikorwa, hari abazamukoma mu nkokora. Yagize ati ndavuga abadashakira u Rwanda ibyiza, n'ubundi bagakorera
amabi abanyarwanda kugira ngo babishyire kuri Museveni. Icyo gitekerezo yatanze uyu witwa Lucas yagize ati ni byiza ko amasezerano yasinywe, reka mbaze abatumirwa bari muri studio ese babona bari abanyarwanda bashyikirije ubutabera batanze ikirego mu butabera kubwo karengane bakorewe birakomeza mu rukiko nyuma y'aya masezerano? buriya n'uburenganzira bwabo kuko umunyarwanda ku giti cye hari uburenganzira bw'igihugu kimuburanira kigomba kumurwaniraho no kumurwanirira, ariko nawe ku giti cye afite uburenganzira bwe bwo kuba yajyana umuntu ku giti cye mu rukiko cyangwa se igihugu cyamuhohoteye akakijyana mu rukiko cyangwa urwego rw'igihugu rushobora kuba rwaramuhohoteye. ubwo ni uburenganzira bwe. Bashatse rwose bakomeza bikazagera kure kugeza igihe bumviye ko banyuzwe n'ibyo inkiko zavuze, bashaka kandi bashobora no kubirekura rwose. Ibyo ni ubushake bwabo n'uburenganzira bwabo. Nta n'umuntu ufite uburenganzira bwo kubyivangamo kuko bo bababajwe mu izina ry'igihugu, ariko imibiri yababaye ni iyabo. Bafite rero ubwo burenganzira rwose. Tom, wowe wavuga iki kuri iki kibazo cya Lucas? turi mu mujyo umwe na Sheikh. Bariya batanze ikirego kubera ko bababajwe nkabo. Ntabwo ari iki kibazo cya politiki, ni ikibazo cy'ubutabera. Na hano se ko mu Rwanda umunyarwanda arenganwa na leta akayirega. Nkatwe umuntu uzarega abanyarwanda ntabwo bari kurega Ubugande mu Rwanda. Bashatse urukiko rushobora kwakira icyo kirego bunabifitiye n'ububasha. Ariko kandi ahubwo ngira ngo hari n'abandi, hari benshi bagombaga kuba barabikoze, cyane ko no muri kiriya gihugu cya Uganda hari abantu b'abadepite ndetse n'abantu bunganira abantu mu by'amategeko basanga ko ibintu bikorerwa abanyarwanda atari ibintu bitari kubikurikirwa muntu, cyane ko n'ibiriya bikorwa by'iyicarubozo, kwamburwa, guteshwa agaciro n'ibintu nk'ibyo bariya bahisemo. Iyi nzira turimo n'inzira politike, bo bagiyeyo na mbere y'uko aya masezerano abaho. Hari uwitwa Habiyambere ugize ati ese nyuma y'aya masezerano hagira abandi banyarwanda bongera guhohoterwa hariya muri Uganda bizagenda bite? Alex Nkurunziza, mbere y'uko tugera ku musozo w'ikiganiro kuko dusigaranye iminota 9 yonyine. Mu by'ukuri bizaba biteye agahinda kandi n'isoni ibintu abakuru b'ibihugu basinyiye bemeye kandi bagiye gushyiraho n'akanama ko kubikemura no kubinoza bigashyirwa mu bikorwa neza. Mu gihe ibyo bikorwa byakongera, mu by'ukuri urabyumva nta n'ikindi bivuga yuko amasezerano atashobotse. Icyo gihe nanone ngira nk'uko MOU bivuga nuko kizakurikira nuko ba nyiri kutayashyira mu bikorwa babibazwa, ndetse nanone abahuza bakaba babahamagara wenda bikajya ku rundi rwego hari nka African Union, cyangwa icyo gihe bikajya ku rundi rwego. Ariko mu by'ukuri ndizera neza, nashidikanya ko ahari ngira ngo nk'uko Tom yabivuze iby'abagabo bemereye hariya Rwanda hagomba gukorwa ibishoboka byose kugira ngo aya masezerano ashyirwe mu bikorwa. Turasoreza no muri uwo mujyo. Hari uyu witwa Rukundo Isoro ugize ati mwiriwe neza Ferdinand, ni ukuri ndahamya ko ayo masezerano hagati y'u Rwanda na Uganda hari icyo azageraho by'umwihariko, dore ko ari igihugu cy'igituranyi kandi abakuru b'ibihugu byombi nizeye ko bazashyira mu bikorwa aya masezerano, kandi icyo dupfana kiruta icyo dupfana. Icyo gitekerezo atanze. Wenda turimo kugana ku musozo. Shabdul Karim, ni ikihe cyizere uhaye amasezerano mu bijyanye no kuyashyira mu bikorwa? Ibihugu byombi bikora iki? Icyizere cyo kirahari, urabona biri mu rwego rwo hejuru. Ni abaperezida babiri basinye aya masezerano. Icyo ni icyizere cya mbere. Icyizere cya kabiri, bayasinyiye imbere y'abandi baperezida bagenzi babo bagera kuri 3.
kandi barasanzwe ari inshuti, ari ibihugu bayobora bariya n'ibihugu byacu byumvikana. Ikindi cya gatatu ni uko nta gikomeye muri ibi ngibi kuba cyashyirwa mu bikorwa, nta na kimwe kirimo gikomeye, cyane cyane nimba perezida amaze gusinya, wenda nakora na za mpungenge umwe mu bohereje ubutumwa yavuze yuko ngo abona yuko Museveni hari abandi bashobora kumukoreramo hasi, baba bagambanira u Rwanda barwanga maze bagaca munsi bagakora ibi ngibi. Ni perezida niwe ureberera igihugu kandi afite imbaraga zo kuba yanahana n'umuntu uwo ari we wese wanyuranya n'icyo we yamaze gusinyira, kuko iyo yasinye abasinye mu izina ry'igihugu, nta muntu rero ugomba kubiguca inyuma y'ibyo ngibyo. Nkavuga rero yuko aya masezerano kuyashyira mu bikorwa ari ikintu cyoroshye mu kuri. Ikindi cyizere mfite ni uko ari mu nyungu zacu twese, ari mu nyungu z'u Rwanda, ari mu nyungu za Uganda, ndetse ari no mu nyungu z'akarere. Ni nacyo gituma ubona n'ibindi bihugu byajemo hari inyungu burya babonaga ko nabo barimo kugenda batakazamo. Ariko noneho n'iriya spirit ya Pan-Africanism isanzwe iranga abaperezida bacu, ndemeza yuko bagishaka ko bayirinda. Kuba rero turi muri ibibazo nk'ibi ngibi biba bituma iriya Pan-Africanism bisa nkaho bigenda inyeganyegamo gakeya, kandi si byo bifuza. Ibyo rero byose birama icyizere cy'uko aya masezerano azashyirwa mu bikorwa kandi vuba bishoboka. Murakoze cyane Alex Nkurunziza. Mu iyubahirizwa ry'amasezerano impande zombi zikora iki? Mu by'ukuri ni kwa gusa inzobe, ni ukubwizanya ukuri ndetse n'ubushake bwo gutera imbere, bwo kuva mu byo twari turimo, turinda ubusugire bw'abaturage, turinda bwa bunyafurika bwacu. Muri cya cyizere cy'amasezerano mu kuyashyira mu bikorwa, icyizere kirahari. Icyizere nk'uko nagiye mbivuga, icyizere kirahari nuko byasinywa abaperezida bombi babishaka, abaturage b'ibihugu byabo babishaka, n'inzitizi zishobora kugaragaramo hariho ubushake. Nibaza ko hariho ubushake bwo kuzirenga kugira ngo tugere kuri bright future y'abaturage, cyangwa se ineza y'abanyarwanda bagane ndetse n'abanyafurika muri rusange. Tom Ndahiro, ugendeye ku cyizere uhaye amasezerano, abari kutwumva muri aya masaha basigarana iki dusoza n'ikiganiro? Icyo tuvuga ni uko intambwe yatewe yuko nibura ikibazo cyaravuzwe kirumvikana, kigera n'aho gikorerwa amasezerano y'ubwumvikane. Nk'uko twabivuze, uko abari muri iki kiganiro batumiye, ni uko ingingo nyinshi cyangwa hafi zose zerekana ko ikibazo u Rwanda cyagaragaje cyumvikanye, ndetse zikaba ari nk'ingingo zitanga umuti ku bibazo u Rwanda rwagiye ruvuga. Icyizere rero cyaba ari iki, kuko ibiba n'ubikora nta nyungu bimufitiye uretse kubabaza abantu. Hanyuma rero nkumva ko umuntu ashobora kugira icyo akavuga atari ku bundi ndakuramo iki, umuntu agahitamo icyiza kurusha, gifite inyungu kurusha kugundira ku kibazo kidafite inyungu. Ngarukirwa to ku kibazo nasoreze ku muntu uvuga ngo ariko ngo hari umuntu ushobora kuvangira perezida mugenzi wanjye Sheikh Abdulkarim yanabivuze. Umukuru w'igihugu niwe nyiracyo, abandi iyo bamutoye bamutora kugira ngo agire ibyemezo afata mu izina ry'abaturage. Nta muntu rero ukwiye kuvangira perezida w'igihugu byiswe ko yamuvangiye. Ntawabyemera, aba ari we wabikoze, kuko aba afite ububasha bwo kumushyiraho no kumukuraho, kumuhana, kumubabarira, kumuteza imbere cyangwa kumuzamura mu ntera. Abantu bumve ko abanyarwanda n'abagande bafite inyungu mu kubana neza, kuko umubano urusha abantu kubana nabi. Kubana neza igihe cyose biruta kubana nabi. Ibyo kandi nibyo dukeneye, ahubwo byarakererewe kugira ngo abantu babibone.
gusa ngaruke ko ubushake bwa politiki ku nkomoko y'ikibazo ni ngombwa cyane kandi dukwiye kubivuga kenshi. Abanyarwanda basigarana iki mu gihe amasezerano ari mu ntangiriro yayo? hari icyavuyemo byonyine ko byaganiriwe uburyo n'intambwe ya mbere bagisigarane ku icyo kibazo cyavuzwe cyanumvikanye n'abayobozi bacu bagiyeyo bakakivuga. Ikindi basigarana ni uko ibibazo iyo bimaze igihe ntabwo birangizwa n'ikaramu yasinye ku rupapuro. Ibibazo ubizi muzi ukabirandura uko byameze. Ugereranya ikibazo nk'igiti, niba usanga ari igiti cyameze ahatariho ukirandura mu mizi kugira ngo kitazongera kwamera, kugira ngo aho hantu wenda icyo ukirimbure, niba ushaka kuhubaka uzahubake ariko icyo kintu cyakubangamiye kidahari. Icyo dushaka cy'abanyarwanda n'abanyarwanda by'umwihariko kuko nabo tubwira hari ibyo bihanganiye. Hari umuntu utarasuye umuvandimwe kubera impamvu n'iyi, hari umuntu wananiwe gusura umwana uri mu ishuri kubera ko hari ikibazo cyavutse. Nihangane kugeza igihe ikibazo cyari gihari ishize, noneho tubane uko bikwiriye, uko byari bisanzwe, uko byari bikwiriye, uko bisanzwe n'uko bikwiriye. Murakoze cyane. Reka dusoreze ahangaha ikiganiro isi ya none cyari kigezweho muri aya masaha kuri radiyo Rwanda. Tom Ndahiro, umusesenguzi, reka ngushimire cyane. Murakoze cyane. Nshimire kandi Arisi Nkurunziza nawe n'impuguke mu by'ubukungu. Arisi, wakoze cyane. Murakoze Ferdinand. Abdurukarimu Harimana Shehe, mwakoze cyane. Namwe murakoze cyane, n'abadukurikiye nabo bakoze cyane. Nabo ni benshi cyane. Nge ni Ferdinand Uwimana, nkomeze mbifurize ibihe byiza. Tuzasubira ku munsi w'ejo mu zindi ngingo zizaba zigezweho. Mukomeze munogerwe na gahunda zitandukanye za radiyo Rwanda. Isi ya none, menya byimbitse ibigezweho mu Rwanda, mu karere no ku isi yose. Isi ya none ni kuri radiyo Rwanda. Ngiye nkunda gukurikira ikiganiro isi ya none kuri radiyo Rwanda. Kiraranyura nacyo kikagera kinyumvisha ibintu byinshi cyane ntari nsobanukiwe. Isi ya none nkunda kuyumva cyane, menya byinshi ntarinzi, numvise amateka ntarinzi, ngenda mbimenya ku buryo nanjye nazabyigisha abana nzabyara n'urubyiruko. Mbega ndasaze ko muvuga ariko mungana rwose. Isi ya none nyigisha byinshi. Isi ya none ni kuri radiyo Rwanda, hafi yawe.